Buri mugabane mu migabane yose iri ku isi ugiye ufite amateka avuga ku bihugu n'ubwami bwahoze kuri uwo mugabane, ariko byasenyutse. Ibyari biri muri ibyo bihugu n'ubwo bwami byose bigasenyuka bikavaho, ubutegetsi bukavaho, ibikorwa remezo bigasenyuka. Umubare munini w'abahoze batuye ibyo bihugu bagapfa, ndetse byinshi mu byahoze biranga icyo gihugu cyangwa se ubwo bwami bikavaho. Aho icyo gihugu cyangwa se ubwo bwami bwahoze, hakavuka abandi bantu bagashinga ubundi bwami cyangwa se igihugu, bakubaka ibindi bikorwa remezo, bakajya biga mu mateka ngo haturi hahoze ubwami bwitwa guko. Dore iriya nzu niyo yabagamo umwami, uriya mugezi ni wabahoze batuye ubu bwami bavomaga n'ibindi. Nko muri Afrika mu burengerazuba bw'uyu mugabane hahoze ubwami bw'abami bwa Songhai hari mu myaka y'1400. Cyari kimwe mu bihugu by'ibihangange uyu mugabane wari ufite. Cyari gifite umurwa mukuru witwaga Gao. Ubu bwami bwarasenyutse. Muri Afrika hanahozeho ubundi bwami bw'abami bwitwaga Mali. Nacyo cyari igihugu cy'igihangange, ndetse cyayoborwaga n'umwami w'abami Mansa Musa, wari we mukire wa mbere ku isi, ndetse kugeza ubu ngubu mu bakire bazwi ko babayeho, amateka yabo akabazwi mu buryo bwa nyabwo atari inyandiko, nta muntu uragira ubutunzi nk'ubwe. Ubu bwami bwose bwarasenyutse. Ubundi bwami bw'abami bwasenyutse, ubu ngubu tukaba tubwirwa mu mateka n'ubwami bw'abami bw'abaromani. Bumwe mu bwami bw'abami bwabayeho bukomeye ku buryo uyu munsi nta gihugu ku isi cy'igihangange nkabwo. Ubu bwarasenyutse. Hari ubwami bw'abami bwa Gupta, hakaba abaturage b'abamaya, abazteke, abavikings, aba bose n'ab'imiryango yabo n'ibihugu byabo byarasenyutse bivaho burundu. Hari ubwami bw'abami bw'abakimere n'ubundi bwami bwinshi bwasenyutse bukavaho burundu. Gusenyuka k'ubwami cyangwa se kw'igihugu ntabwo biba nk'ikiza ngo haze ikintu umunsi umwe gisenye ibikorwa remezo, abaturage bapfe, ubutegetsi buveho, ubwami cyangwa se igihugu kibe kirangiriye aho. Gusenyuka no kuzima k'ubwami cyangwa se igihugu ni ibikorwa bibaho buhoro buhoro, bitewe n'impamvu eshanu zigaragazwa na Dr. Jared Diamond mu gitabo yise Collapse, yanditse mu 2005. Yakise uko imiryango migari cyangwa se sosiyete zisenyuka. Impamvu ya mbere muri izi eshanu zagiye zituma imiryango imwe n'ibihugu cyangwa se ubwami bihirima ni ukwangirika no gusenyuka kw'ibidukikije, aho abatuye igihugu cyangwa se ubwami runaka basa n'abasigaye ku isi bonyine, ibindi binyabuzima birimo ibimera cyangwa se ibidukikije n'imigezi, inzuzi n'ibindi byose bikavaho. Iki gihe abantu nabo ntabwo batinda kuvaho umwe ku wundi. Indi mpamvu ya kabiri yagiye ituma bumwe mu bwami n'ibihugu bisenyuka ni ihindagurika ry'ikirere. Ibihugu bimwe byagiye bihinduka ubutayu, abaturage bakicwa n'inzara, amatungo n'izindi nyamaswa zigapfa, ubutegetsi bukavaho, igihugu kigasenyuka burundu. Impamvu ya gatatu yagiye ituma ubwami busenyuka ni ukugira abaturanyi babi, igihugu cyangwa se ubwami bugaterwa n'abaturanyi bakabusenya. Impamvu ya kane ni ukubura abafatanyabikorwa mu bucuruzi. Iya gatanu ni uburyo ubwami cyangwa se igihugu gikoresha mu gukemura ikibazo cyo kwangirika kw'ibidukikije. Ibihugu n'ubwami byagiye bisenyuka, hari ibyagiye birangizwa n'ingamba mbi ibihugu byagiye bihitamo mu gukemura ikibazo cyo kwangirika kw'ibidukikije. Uyu munsi ku isi hari ibihugu byujuje ibisabwa byose ngo umuryango mugari cyangwa se igihugu runaka cyangwa se ubwami runaka busenyuke. Ibihugu byinshi ndetse n'umuryango mugari wacu byaba biri mu nzira yo kwisenya. Byanyuze mu zihe nzira ngo bumwe mu bwami n'ibihugu byabayeho mu myaka ya kera bisenyuke? Twebwe tugeze ku ruhe rwego. Hamwe n'ikoranabuhanga n'ubuhangange twubatse, bizagenda bite ibihugu byinshi n'ibyisenya bikava? Mu burasirazuba bw'isi mu nyanja ya Pacifique hari ikirwa cyitwa icya Pasika, Île de Pâques mu rurimi rw'Igifaransa. Ni ikirwa kiri mu majyepfo y'uburasirazuba bw'inyanja ya Pacifique. Iki kirwa kizwi cyane ku byiza nyaburanga bikirimo, birimo ibibumbano cyangwa se amabuye aconze mu masura y'abantu. Ni ibibumbano byitwa Moai. Ni ibibumbano ubona gikozwe nk'umuntu, kimwe kigapima hagati ya metero 2.9 z'uburebure. Birazwi ku isi yose, abantu baturuka imihanda yose bakajya ku kirwa cya Pasika gusura ibyo bibumbano. Bitekerezwa ko abantu babibumbye cyangwa se baconze aya mabuye ari abari batuye kuri iki kirwa hagati y'umwaka w'1200 n'1500 n'ejo bundi. Dore inkuru y'abari batuye kuri iki kirwa. Aka gace kitwa ikirwa cya Pasika abari bagatuyeho mu myaka 1000 ishize bakitaga Rapanui. Bavugaga ko ari muri Rapanui. Aba baturage ni rumwe mu ngero nziza z'abaturage bariye umutungo kamere w'ikirwa cyabo ugashira burundu, kugeraho nabo ubwabo bapfuye bakava ku isi bazize inzara no kuba ku gasi.
aha ku kirwa cya Pasika cyarahoze ari ahantu hari ibiti by'ingazi cyangwa se palmiye birebire ku isi yose. Ibi barabitemye kugeza ku cyanyuma. Bahise bahangana n'isuri yamariye ubutaka bwabo mu nyanja. Kubera ko bari batuye ku kirwa kenshi batungwaga cyane n'amafi, ariko bageze aho bareka kuroba kubera ko batari bakibona ibiti byo gukora ubwato. Nyamara bari barahoze ari abaturage b'abahanga mu birwa byose byo muri Pacifique. Bari abahinzi b'abahanga, bakaba abanyabugeni bakomeye, bakaba abantu bazi koga no kuba mu nyanja, ariko baguye mu mutego w'ubwiyongere bukabije bw'abaturage no kurya umutungo kamere wose bakawumara. Nyuma yo kuba benshi no kumaraho umutungo kamere, ku kirwa hadutse ibikorwa byinshi by'urugomo, imyigaragambyo n'inzara. Ibyo bigahitana abantu benshi. Nyuma yaho abaturage bari basigaye bagiye bapfa umwe ku wundi kubera inzara n'amapfa. Ugize amahirwe yo kwambuka agasuhuka nawe yabaga avuye kuri icyo kirwa burundu, kugeza ubwo abantu bashize ku kirwa neza neza gisigara ari ubutayu. Ikibazo cy'ingenzi cyo kwibaza hano ntabwo ari uburyo abo baturage bashoboye kuba bahanga mu bugeni ku buryo bakoze ibibumbano n'ubu ngubu tukijya gusura nyuma y'imyaka igihumbi. Ikibazo cyo kwibaza hano ni kubera iki ntacyo bakoze kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima kugeza ubwo nabo ubwabo bapfiriye muri ubwo rusobe rw'ibinyabuzima banze kurinda. Ibi birumvikana nk'umugani kubera ko byabaye mu myaka igihumbi ishize, ariko n'uyu munsi birashoboka ko igihugu cyangwa se umuryango mugari w'abantu runaka wazima ahanini ku mpamvu abawutuye bikururiye. Abaharanira kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima bavuga ko mu nyamaswa ziba ku isi umuntu ariyo nyamaswa yisenyeraho kurusha izindi zose. Iyo bavuze ibi ngibi ntabwo baba bavuze gusa ku ishyamba rinini ku isi rifatwa nk'ibihaha by'isi ritanga 20% by'umwuka duhumeka, rikayungurura toni miliyari 140 z'umwuka wanduye. Ntabwo baba bavuze ko iri shyamba nibura buri mwaka rifatwa n'inkongi zibarirwa mu bihumbi. Ntabwo baba bavuga gusa ko iri shyamba ririmo kugurumana mu gihe abayobora isi bakirimo kungurana ibitekerezo ku buryo bwo kurizimya. Ntabwo baba bavuze gusa ko iri shyamba mu myaka 40 ryatakaje 1/5 cy'ubuso bwaryo kubera kuritema no kuritwika ngo turihingemo. Iyo bavuze ko umuntu ari inyamaswa yisenyeraho, dore icyo baba bashatse kuvuga. Nigeria nicyo gihugu cya mbere kigurisha peteroli nyinshi ku mugabane wa Afurika, nyamara 70% by'abanyanigeria baba munsi y'umurongo w'ubukene. Ubukungu burahari ariko abaturage ntabwo bubageraho. Uko niko kuri ku isi. 1/2 cy'abakene bo muri iyi si batuye mu bihugu bikungahaye ku mutungo kamere. Uburyo twahisemo mu gushaka ubutunzi ntabwo bwubahirije amasezerano kamere n'igisobanuro cy'umwimerere cy'icyubukira aricyo. Mu myaka 50 ishize, ikinyuranyo hagati y'abakire n'abakene cyariyongereye ku rwego rutari rwarabayeho mbere. Niba mu mwaka w'1990 umuntu ukize yarabagarushukenye inzu, imodoka, isambu n'imirima, ubu noneho ukize arusha umukene amazu, amamodoka, amafaranga, amasambu n'ibindi byinshi. Ikinyuranyo cy'ubutunzi cyiyongereye ku rwego tutari twarabonye mbere. Uyu munsi 1/2 cy'ubutunzi y'isi ifite gitunzwe n'abakire 20% bakize cyane ku isi. Ubu busumbane mu bukungu nibwo butera imyivumbagatanyo y'abaturage hirya no hino ku isi. Umujyi wa Lagos muri Nigeria mu 1960 warutuwe n'abaturage 700,000. Mu 2025 uzabutuwe na 16,000,000. Lagos ni umwe mu mijyi ikura ku muvuduko ukomeye ku isi. Gukura mvuga ni ukwiyongera kw'abaturage. Abahinduka abanyamujyi buri munsi ni ababa barahoze ari abahinzi ejo hashize. Baba barahoze ari abahinzi bisanze nta yandi mahitamo basigaranye usibye kuva mu byaro bakajya mu mujyi kubera ko umutungo kamere wabo mu cyaro uba warashize. Uyu munsi hashobora kuba hari abanyakigali bavuye mu byaro bakazi no kubera ko nta butaka bafite bwo guhingaho, cyangwa se akaba yarahoze ari umubaji ariko amashyamba akaba yarashize. Kwiyongera kw'abantu baza gutura mu mujyi ni bishyashya cyane kubera ko ikibakurura n'ubukene ntabwo ari ubukire. Buri cyumweru mu isi yose nibura abantu 1,000,000 biyongera ku bari basanzwe mu mujyi nabo bakaza kwatura. Uyu munsi ku isi yose umuturage umwe kuri 6 atuye mu nzu itari nziza ishobora kumugwaho kubera ko iri mu manegeka cyangwa se kubera ko idafite ibikenewe byose nk'ubwiherero, amazi, amashanyarazi n'ibindi. Muri iyi si ntabwo inzara yigeze iba rusange nk'uyu munsi. Uyu munsi yibasiye abarenga 2 miliyari. Mu gihe mu ngarane zo mu isi abakene bakomeza kwiyongera bashakamo ibibatunga, twebwe turakomeza gucukura munsi y'ubutaka dushakamo umutungo kamere.
turakomeza gucukura hasi cyane kandi tugacukura ahantu kugeza uyu munsi hari harinzwe nk'ibyanya bikomye kubera ko hadufitiye akamaro twese nk'abatuye isi. Mu gihe ibirimi by'umuriro bikomeje kurya ishyamba rinini kurusha ayandi yose yo mu isi, iyo babajije nyirabayazana w'iyi nkongi, abatuye isi benshi batunga urutoki perezida wa Brazil Bwana Jair Bolsonaro. Yamaze imyaka 27 ari umudepite mu nteko ishinga amategeko ya Brazil. Ni umwe mu bayobozi batigeze bemera na rimwe ko ikirere gishobora guhinduka, uyu munsi bihe byo gusimburana kw'imvura n'izuba bikaba byaravuyeho. Kuva yarahirira kuyobora Brazil mu kwezi kwa mbere muri uyu mwaka, yasabye ko ibyanya bikomye bicumbikiye urusobe rw'ibinyabuzima byagabanywa, abantu bakabihingamo bakanacukuramo amabuye y'agaciro na peteroli. Uyu munsi ishyamba rya Amazoni ripima ibirometero kare miliyoni 5,500,000 riri mu bihugu 9, ariko 60% byaryo riri muri Brazil. Rituyemo abamateka agaragaza ko basigaye inyuma bamazemo ibinyejana by'imyaka batunzwe no guhiga inyamaswa n'imbuto. Perezida Bolsonaro asaba ko abo baturage bava muri iri shyamba, igice kimwe cyaryo kigakurwaho, abantu bakahahinga bakanahacukura bagakuramo peteroli n'amabuye y'agaciro birimo. Ubu Brazil ifite hafi kimwe cya kabiri cy'ubutaka bwayo idakoresha kubera ko ngo hagenewe ahantu hatujwe abasangwa butaka cyangwa se harinzwe kubw'impamvu z'ibidukikije nk'izo za parike n'ibyanya bikomye. Ibyo ntabwo dushobora gukomeza kubyihanganira kuko biradindiza iterambere ryacu. Igihe navugaga ko uyu munsi abantu barimo gucukura umutungo kamere bakagera n'ahantu kugeza ubungubu hari hakirinzwe, n'ibi navugaga. Kuva Bolsonaro yajya ku butegetsi muri Brazil mu kwezi kwa mbere k'umwaka w'2019, inkongi z'umuriro zibasirira ishyamba ziyongereho 84%. Ubwo byavugwaga hose ko ishyamba rya Amazon ririmo gushya, perezida w'u Fransa Emmanuel Macron yanditse kuri Twitter ati: "Inzu yacu irimo irashya, irimo iragurumana. Amazon ibihaha by'isi bitanga 20% by'umwuka duhumeka ubu birimo kugurumana. Iki ni ikibazo kireba isi yose." Perezida wa Brazil Bwana Jair Bolsonaro we ntabwo yigeze abibona uko nguko. Ntabwo yumvise impamvu isi yafashe iki kibazo ikakigira icyayo. Tekereza kumva igihugu kimwe ntari buvuge izina kitwibasira. Erega agatinyuka akavuga ngo Amazone yacu. Agashira isoni agakoresha ijambo ngo Amazone yacu. Muratekereza ko icyo gihugu kibitayeho? Kuri we nta somo na rimwe uburayi bufite ryo kwigisha Brazil mu birebana no kurengera ibidukikije. Mu gihe Brazil n'ibindi bihugu bifite ubutaka bwari bukomye kubera ko harimo urusobe rw'ibinyabuzima, uyu munsi batangiye kubucukura banashakamo peteroli. Iyi nayo bajya gushaka mu kuzimu ntabwo izabaho iteka ryose. Ishobora kuzashira munsi y'ubutaka bitari kera. Ariko ibi ngibi ntacyo bitwaye cyane kubera ko hari ubundi bwoko bwa peteroli yitwa sable bitumine. Iyi ni peteroli imeze nk'umucanga uvanze n'ibumba n'amazi, ku buryo biba bimeze nk'ibyondo by'umukara bisa nka kaburimbo. Iyi munsi y'ubutaka bwa Canada irahari cyane, ariko kuyitunganya nabyo ni ikindi kibazo. Amakamyo manini kurusha andi yose aba ku isi yirirwa atunda ibihumbi by'amatoni y'umucanga bakawutwika, ubundi bagakoresha amamiliyoni y'amametero kube y'amazi mu gutandukanya umucanga na peteroli. Hano kandi baba bakoresha ingufu zitagira ingano. Ibyuka bizamurwa mu kirere n'iki gikorwa nabyo ni byinshi bitagira ingano. Uyu munsi birasa naho nta kintu cyihutirwa nko gucukura isi tukayivanamo ubutunzi bwose bushobora kuba buyimunda. Ingano y'ingufu z'amashanyarazi dukeneye kuri uyu munota tuvuga ibi ni nke cyane ugereranije n'iyo tuza kuba dukeneye mu munota ugiye kuza. Buri kanya ingano y'ingufu dukenera iriyongera. Ikibazo n'ingaruka z'ibi byose zikubiye mu nkuru ya karbone. Karbone, umwuka watumye isi yacu yiyubaka mu mamiliyoni y'imyaka ashize kubera ko izuba ryoherezaga ingufu zijya mu biriho byose. Ariko ibyo biriho byose iyo tubikoresheje ya karbone tuyikuramo tukayohereza mu kirere igafunga inzira yakanyuzwemo n'ubushyuhe buva ku isi, maze ntibube bugishoboye kuva kuri iyi si, ahubwo bukatugarukira ku buryo buhoraho tukagenda twiyumva nk'aho dufungiranye mu ifuru. Mu majyaruguru y'isi ku mpera hari urubura rwinshi. Mu myaka mike ishize ntabwo byashobokaga ko aho hantu hagera ubwato kubera ko rwari urubura gusa n'ahantu ho kugendesha amaguru. Uyu munsi ntabwo ari uko bikimeze kubera ko rwa rubura rwamaze gushonga ruhinduka amazi, ubu amato yirirwa anyuranyuranamo muri ako gace kahoze ari urubura gusa. Mbere y'uko umwaka w'2030 ugera uru rubura ruzaba rwarashizeho burundu,
nyamara hari ibihugu byinshi byo mu Burayi bw'amajyaruguru bitunzwe n'amazi aturuka muri ruriya rubura. Mu myaka 30 yonyine ubuso bwari buriho ruriya rubura bwagabanutseho 30%. Iyo rukamye amazi meza y'urubogobogo yanyobwa aruvamo akigira mu nyanja, agasanga amazi atanyobwa yo mu nyanja yuzuyemo umunyu. Mu rubura ruri ku mpera y'isi harimo 20% by'amazi meza akoreshwa mu isi. Gushonga kwarwo amazi yarwo akajya mu nyanja bizatuma amazi y'inyanja yo mu isi azamukaho 7. Nta ruganda na rumwe rwubatse muri kiriya gice cy'isi, ariko ibyotsi byoherezwa n'inganda twubatse ahandi ku isi nibyo bigenda bigafunga ikirere maze ubushyuhe buri ku isi ntibuhave, ahubwo bugashongesha urubura. Izuba iyo rivuye imirasire yaryo igakubita kuri ruriya rubura ikarumanukamo ikarushyushya, bituma narwo ruhita rwohereza ubwo bushyuhe mu kirere, ariko noneho bukagenda ari bwinshi cyane. Nta muntu n'umwe wabayeho kuri iyi si wabonye ikirere gihindagurika nk'uko twebwe tubibona. Nta wundi muntu wabayeho mbere yacu wageraho ibinyabuzima bigenda bizima birindimuka bigashira ku isi ku muvuduko nk'uwo tubibonaho. Mbere y'uko tugera mu mwaka w'2050, 1/4 cy'inyamaswa ziri ku isi zizaba ziri mu byago byo kuzima zive ku isi burundu. Mu kirere imiyaga myinshi ifite umuvuduko waterura inzu, inzira yaho zinyuramo zatangiye guhinduka. Ibi biri mu bituma urukurikirane rw'ibihe rugena igihe imvura igwira rukomeza guhinduka. Iyo ku isi haje ubushyuhe bwinshi, hari ukuntu amazi yo mu migezi no mu nyanja asa n'ayikwedura, ku buryo muri iki kinyejana amazi yo mu nyanja y'isi yiyongereho 20 cm mu kuzamuka. Ikiyaga cyangwa si nyanja, kuzamuka kw'amazi yayo kugera ku rwego rwa 20 cm ni ikintu gikomeye cyane. Iki gihe amazi aba yazamutse bigaragara. Mu burasirazuba bw'isi, ahagana mu burengerazuba bwa Australia, mu nyanja ya Pacifique hari ibirwa biri hagati y'ibihumbi 20 n'ibihumbi 30. Hari ibirwa bita les îles Basse, hakaba n'ibirwa bita les îles Haute. Abatuye kuri ibi birwa nibo bumva cyane ibyo narimaze kuvuga. Ni kimwe na Maldives mu nyanja y'Abahindi ifite ibirwa bigera ku 1000. Abatuye ibi birwa batangiye kubona amazi abageraho, ku buryo hari ahantu kera hahoze ari imusozi ubu hakaba harabaye munsi y'amazi kubera ko amazi y'inyanja yazamutse. Ibibaya biri mu nkengero z'inyanja n'amazi magari ku isi bituyeho 70% by'abaturage bose bo ku isi. Imijyi 11 muri 15 minini cyane ku isi yubatse ku nkengero z'inyanja cyangwa se hafi y'inzuzi nini. Amazi y'inyanja nakomeza kuzamuka, abantu benshi batuye muri iyi mijyi bazategekwa kuyivamo bajye gushaka ahandi batura. Ibintu byose bifitanye isano n'isi y'umwimerere byamaze guhinduka. Umusozi wa Kilimanjaro muri Tanzania wamaze guhindura isura. Ni wo musozi muremure muri Afrika. Ku gasongero kawo ni kuri 5,895. Ahangaha hahoze urubura, ariko 85% by'urwo rubura rwarashonze rushiraho. Mu gihe cy'impeshyi imigezi yatembaga iva muri uwo musozi ntabwo igitemba. Abatungwa nayo mazi ibibara byumva kuturusha. Uru rubura rwabaga hejuru y'iyi misozi ni rwo rwabikaga amazi y'imvura mu gihe cy'imvura igwa, hanyuma mu gihe cy'impeshyi rwa rubura rugahinduka amazi atemba agatunga abantu. Nk'ubu ngubu inzuzi nini muri Aziya amazi yazo aturuka mu rubura ruba kudusongera rw'uruhererekane rw'imisozi ya Himalaya. Inzuzi nka Gange, Mekong, Yangtze, Kiang, Induce, izi zose zikura amazi mu rubura rwo mu misozi ya Himalaya. Umunsi muzumva ngo rwashizeho, ubwo n'izi nzuzi zizaba zirekeye aho kubaho. Amamiliyaridi y'abantu abeshejweho n'izi nzuzi kubera ko nizo bavomamo bakanazuhiza ibihingwa byabo, cyane cyane muri Bangladesh. Ubwo izi nzuzi nizivaho, ntabwo ari ngombwa kwirirwa dusubiramo ibizaba ku baturage bari batunzwe n'amazi yazo. Bangladesh ni igihugu giherereye mu masangano y'uruzi rwa Gange n'urwa Brahmaputra, kikaba igihugu gikorwaho byako kanya n'ingaruka zikomoka ku iyangirika ry'ibidukikije, cyane cyane zifitanye isano n'inyanja n'inzuzi. Iki gihugu ni kimwe mu bituwe cyane kandi bikennye ku isi. Bitewe n'inkubi z'imiyaga n'imyuzure ihoraho muri iki gihugu, gishobora kuzatakaza 1/3 cy'ubuso bwacyo. Iri simburana ry'ibihe ryatumye dutera imbere mu myaka 2012 ishize ririmo rirarangira. Inkongi z'imiriro zibasira amashyamba n'undi mutungo kamere zirimo kwiyongera kugera no ku marembo y'imijyi minini yo mu isi. Iyo habaye inkongi z'amashyamba, ntabwo ikibazo kiba ari ugutakaza ibiti by'ishyamba gusa cyangwa se ibinyabuzima byari bicumbikiwe muri iryo shyamba. Iyo ibiti byo mu ishyamba bifashwe n'inkongi y'umuriro,
byohereza karbone nyinshi mu kirere kurusha yari isanzwe ijyayo. Nk'ubu ubwo ishyamba rya Amazon ririmo rirashya, ku wa mbere ku itariki ya 26 y'ukwezi kwa munani, umujyi wa Sao Paulo wiri utabona ryari ijoro ku manywa bitewe n'ibyotsi byaturukaga mu ishyamba rya Amazon ryari ririmo rishya. Nyamara Sao Paulo iri ku birometero 2700 uvuye ku ishyamba rya Amazon. Iyi myotsi yanageze mu bihugu nka Bolivia. Umviye imibare, uyu munsi 20% by'abatuye isi barya 80% by'umutungo kamere uri ku isi. Amafaranga agenda ku bikorwa bya gisirikare ku isi yose akubye inshuro 12 agenda ku bikorwa by'iterambere. Nyamara buri munsi ku isi hapfa abantu 5000 bazize indwara ziterwa n'amazi mabi. Hari abantu 1,000,000,000 ku isi uyu munsi badashobora kubona amazi meza, abandi barenga 1,000,000,000 barashonje. Nyamara hejuru ya 50% by'ibinyampeke bihingwa mu isi biba ari ibyo guha amatungo atanga inyama cyangwa se bigakorwamo ibicanwa. 40% by'ubutaka buhingwaho bwaragundutse, ntabwo bukera. Kugira ngo tugire icyo tububyaza bidusaba kubushyiramo ifumbire zakorewe mu nganda cyangwa se tukabuhingaho imbuto zakorewe mu nganda. Buri mwaka umwe hegitari 16,000,000 z'amashyamba zivaho, barayatwika ngo bahinge cyangwa se bakayatema bakagurisha amakara. Inyamabere imwe kurenye, inyoni imwe ku munani, n'inyamaswa imwe yo mu mazi kureshatu ziri mu byago byo kuzima zikava ku isi burundu. Ubusanzwe kuzima kw'inyamaswa ni ibisanzwe. Niyo tutabangamira urusobe rw'ibinyabuzima, hari inyamaswa zazima zikava ku isi. Ariko umuvuduko zirimo kuzima huyu munsi ukubye inshuro 1,000,000 umuvuduko usanzwe ibinyabuzima bizimaho. Ubushyuhe bw'isi twagize mu myaka 15 ishize nibwo bushyuhe bwinshi isi yagize kuva mu myaka 2000 ishize. Mu mwaka wa 2050 ishami rya Loni rishinzwe impunzi rizaba rifite akazi katoroshye ko kwita ku mpunzi 200,000,000 zizaba zarahunze ingaruka zihindagurika ry'ikirere. Ibi byaranatangiye kubera ko ku isi hari inkambi z'impunzi nini kurusha imijyi minini, kandi izo mpunzi zahunze amapfa cyangwa se imyuzure. Ikigezweho uyu munsi ni ukubaka inkuta zigamije gukuraho ubufatanye n'imibanire ubusanzwe yaranze abantu kuva twaza ku isi. Inkuta zigamije gutandukanya abantu n'abandi bantu ku buryo umunezero uri ku ruhande rumwe rw'urukuta uhinduka ibyago ku rundi ruhande rw'urukuta. Nyamara imiryango nka Médecins Sans Frontières cyangwa se ku WARUZIKO n'indi igaragaza ko ubufatanye hagati y'abaturage bufite agaciro kurusha kwikunda kw'ibihugu. Dukora ibi byose mu gihe turi inyamaswa zize ubwenge. Mu isi abana 4/5 iyo bagejeje igihe cyo gutangira ishuri bajyayo bakajya gushaka ubwenge. Nta na rimwe ku isi uburezi bwigeze buhabwa abantu benshi nk'uyu munsi. Buri wese ariga kuva ku mukene kugera ku mukire kurusha abandi. Igihugu nka Lesotho ni kimwe mu bihugu bikennye ku isi, ariko ni kimwe mu bihugu bishora amafaranga menshi mu burezi. Qatar ni kimwe mu bihugu bikize ku isi, ariko ni igihugu cyafunguriye amarembo makaminuza akomeye ku isi ngo aze kugikoreramo. Birasa naho twujuje ibisabwa byose ngo umuryango cyangwa se sosiyete runaka yisenye, ariko ku rundi ruhande haracyari kare ngo abantu bihebe. Uyu munsi hari ibihugu birinda bikanabungabunga hafi 20% by'amazi abirimo. Ni amazi make ariko ni menshi inshuro 2 kurusha mu myaka 10 ishize. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, New York yamaze kumva neza serivisi bidukikije biduha. Ubu amashyamba n'ibiyaga by'uyu mujyi nibyo bitanga amazi meza akenewe muri uyu mujyi. Muri Korea y'Epfo, amashyamba yari yarashizeho ubwo habaga intambara ya kabiri y'isi, ariko gahunda yo gutera amashyamba yashyizweho na Leta yatumye amashyamba muri Korea y'Epfo ubu ngubu agize 65% by'ubuso bwose bw'igihugu. U Rwanda, igihugu cyari kibasiwe n'iyangirika n'itemwa ry'amashyamba mu myaka ya za 1890, kikaba kimwe mu bihugu bituwe n'abaturage bacucitse ku isi. Uyu munsi 29.6% by'ubuso bw'iki gihugu buteyeho amashyamba. 10.3% n'amashyamba ya kimeza, naho 19.3% n'amashyamba y'amaterano. Mu mwaka utaha aya mashyamba agomba kugera kuri 30% by'ubuso bwose bw'igihugu. Usibye kubungabunga amashyamba, iki gihugu kinabungabunga urundi rusobe rw'ibinyabuzima birimo inyamaswa ziba muri parike enye ziri muri iki gihugu, ariko by'umwihariko ingagi zo mu misozi ziba muri parike y'ibirunga. Izi buri mwaka banakora ibirori byo kwita amazina abana bazo bavutse muri uwo mwaka. Ibihugu nka Costa Rica byamaze guhitamo hagati yo gushora amafaranga menshi mu gisirikare no kuyashora mu bidukikije. Uyu munsi Costa Rica nta gisirikare igira, amafaranga yajyaga mu gisirikare yashowe mu burezi no kubungabunga ibidukikije. Gabon, kimwe mu bihugu byeze ibiti byinshi ku isi, uyu munsi Leta yashyizeho amategeko arebana no gutema ibiti. Ntawemerewe gutema ibiti birenze kimwe kuri hegitari. Haracyari kare kuko abantu bakwiheba.
80 kwijana by'ingufu zikoreshwa mu isi zituruka ku bisigazwa by'ibinyabuzima byashaje kandi izo ngufu zangiza ikirere cyane. Ariko mu bihugu nka Denmark hari ingomero z'amashanyarazi aturuka ku makara zohereza ibyuka byazo mu butaka aho kubyohereza mu kirere. Mu bihugu nka Iceland hari ingomero z'amashanyarazi ziyakura ku bushyuhe bw'isi. Uyu munsi hari ibihugu nka Denmark bifite 20% by'amashanyarazi akomoka ku muyaga. Ni ikihe gihugu cyo ku isi kitabamo umuyaga cyangwa si izuba? Mu isaha imwe izuba ryohereza ku isi ingufu zabyara amashanyarazi isi yose yacana mu mwaka wose. Icyo bisaba abantu ni uguhagarika gucukura ubutaka bashakisha ingufu munsi yabwo, ahubwo bakubura amaso bakareba mu kirere. Izo ngufu nazo zirahari. Kubarengera urusobe rw'ibinyabuzima natwe turimo, icy'ingenzi ntabwo ari ugukomeza gutakaza igihe tubara ibyo twatakaje. Ibyiza ni ukureba ibyo dusigaranye. Turacyasigaranye 1/2 cy'amashyamba cyo ku isi. Turacyasigaranye 1,000,000,000 by'imigezi n'amamiliyoni y'inyamaswa zikiriho. Ibi byose bibungabunzwe guhera uyu munsi, uyu muryango wacu wava ku rutonde rw'imiryango ishobora kuzima. Mbashimiye ko mwakurikiye iki kiganiro wa Ruziko. Nitwa Ismael Mwanafunzi, ndabashimiye.